Jewe nk'umuntu w'umusaza bamubwiye ikibazo. Bambwiye ikibazo bose nta n'umwe nzi. Jewe bakimara kukimbwira menya ukuntu uyu musore ambwira ko yafashe yabwiye ati umukobwa telefone baziranye ya arayimutiza yitaba telefone amubwira ngo reka nkurangira ahantu ahantu ndi unsanga atanga afata moto atayigendera undi nawe aramushaka aramubura amubuze yifashisha kubwira mwene wabo ngo amushakire amumushakiye biba ngombwa yuko bamushaka bakamubona koko barangije habayeho kugira ngo bamuhamagare ngo bakoresheje ngo umudamu amubaza imyenda amubaje imyenda aramuhamagara aje ngo arasohoka asanga ni umudamu uri hanze asohotse hanze asanga uwo iryo telefone nawe bari kumwe afatwa gutyo bamugejeje rero ngo bamujyane yambwiraga ko bamujyanye ngo nimba ni muri ribu bamugejejeyo ngo aravuga ati mugende mubanze mwumvikane mukumvikana kwabo yenganiye n'uwibwe telefone n'uwo yagurishije barangije bambwira uko byagenze ndababwira nti nyiri telefone yayibonye ngo yayibonye wowe waguze wowe waguze nawe ubwawe kuri iyi saha nawe wabigisamba nawe ubwawe wabigisamba uramutse ugeze imbere ya polisi cyangwa imbere y'abashinjacyaha nawe uri igisambo kuko waguze ibyibwe ibyiza rero niba abonye afite telefone irashaje nayiguhe afite n'inkweto yambaye naziguhe njyewe icyo mbafashije uriya mugabo ni umusore ntabwo yagenda yambaye ubusa mucije zino nkweto agende yambaye zino nkweto amahoro y'Imana mwe mwese mwese mu gukurikira BTM TV ngushimire wowe wamaze gukanda subscribe utarayikanda niko kanya keza ko kugira ngo uyikande impamvu z'ibi ni kugira ngo uje ubasha kubona amakuru atandukanye ibiganiro tugutegurira bikakugeraho tukimara kubishyira ku rukuta rwacu nyamuneka narabivuze ngo iki cyorezo cya COVID-19 iki cyorezo kirasiga nutari yakagize icyo akora ari ugikore kuko ibintu bimeze nabi ndabikubwiye ngo ibintu bimeze nabi inesi nizere kumeze neza ibintu bimeze fresh umusore uri mu kigero cy'imyaka 24 gutyo y'amavuko bamwita ngo John niryo zina bamuziho akorera ubucuruzi bwe mu nyubako ya Chique mu mujyi wa Kigali ariko ni umukozi afite uwakorera uyu musore yagiye ku kiriyo ahurirayo n'abandi bana ngo biganye mu mujyi wa Kigali batabaye undi mwana mugenzi wabo of course wari wagize ibyago byo kubura papa we ariko noneho uyu nguyu we afite ikintu cyiswe indi gahunda nyamuneka yamugenzaga abacunze umwana w'umukobwa aramubwira ati ntiza kuri telefone yawe rwose nyobora undi muvandimwe ugiye kuza kwifatanya natwe hano mu kiriyo cy'umuvandimwe telefone arayimuha ku neza rwose aranamubwira ati buriya yabasaye aranamubwira turakoresha simukadi ya mbere cyangwa se urakoresha simukadi ya kabiri nta wamenya umukobwa ngo yaje gutungurwa n'uko uyu mwana w'umukobwa rwose yaje ngo gutungurwa n'ibyakurikiyeho aho uyu musore yahise yurira moto bwangu ahita akizwa n'amaguru ariruka karahava telefone y'undi mwana abayitwaye atyo tuganira n'uyu mwana w'umukobwa watwaye iyi telefone yatubwiraga ko iyi telefone yamuhagaze amafaranga ari hejuru y'100,000 uyu bari kubana yanjye akabigasekwa nk'akeza uyu musore John yahise afata umwanzuro wo gukuraho telefone ku murongo y'uyu mwana wayihamagara ntuyibone barayishaka biranga biza gufata indi ntera ikomeye cyane ariko telefone ye uwo musore asanzwe akoresha akajya ayishyiraho rimwe na rimwe ubundi nawe akayikuraho
ikintu cyaje gutungurana rero rekantuza abakurikira BTM TV muri mu bice bitandukanye. Latifa ndagusuhuje cyane. Latifa mujya mumubona muri Morning Live avuga ati ibintu bimeze neza cyane, abayobozi bakora ibintu bidakwiye ndetse n'abajura nk'aba ngaba akabakubitira mu gafuka. Nizere ko ibiganiro byose bya BTN TV mutajya mubicikwa. So uyu musore rero yaje kugira ibyago, niko navuga, baravuga ngo iminsi y'igisambo, iminsi y'umujura, uko byagenda kose uwa 40 ntushobora kuwucika. Zina ry'Imana ndabikubwiza ukuri, uko byagenda kose iminsi y'igisambo bibaze ngo ni 40, ababizi cyangwa se abajura ndabasuhuje cyane namwe. Nimba nayo iminsi 40 yarakugereye, ahubwo nyine zarakwakanye, icyakurikiyeho nta kindi, byaje kugenda gutya. Abakobwa bamwe baramuhamagara baramubwira ati nyamuneka ko tugukumbuye nk'umuntu twiganye, twakubona gute, byibura tukaguhana big up, tukaguha pushi. Arababwira ati nsigaye mfite shop nkoramo, icuruza imyenda, icuruza inkweto hano muri Chique mu mujyi wa Kigali. Mwahagera rwose ibintu bikagenda neza nk'abakubita ibyangwe ku mafaranga make nk'abantu twiganye. Ariko akaba ari gahunda yo kugira ngo bate muri yombi iki gisambo, kugira ngo habe habasha kuboneka telefone y'uyu mwana. Arabayobora kuri telefone baragenda nk'abagiye kugura imyenda, bakigerayo, bakimara kugerayo uyu mwana w'umukobwa aba nawe ari kumwe n'abari bafite umugambi wo guta muri yombi iki gisambo. Niko kugita muri yombi mu buryo bugoranye cyane, abanza kuvuga ati ntago telefone nayibye, ahubwo nge telefone nayihawe na nyirayo kuko hari ibyo twari twumvikanye. Ariko nyuma yuko abonye ashyizweho amapingu ku maboko, yaje kwemera ko telefone yayibye, yaje no kwemera ko hari aho yayigurishije, niko gufata inzira yerekeza Nyamirambo ahazwi nko mu miduha, yerekana aho telefone yayigurishije 47,000 y'u Rwanda. Uwayiguze nabo babera imfura, aravuga ati reka telefone nyibasubize, ntabwo nari nzi ko nguze injurano kubera ko yayimpaye yambwira kariye ku giti cye, nanjye ndayigura. Telefone ya Infinix, ziri mu bwoko bwa Infinix, yego. Uyu musore John ibyamubayeho, my friend, na gahoma munwa kuko yaje kubura amafaranga yishyuye iyo telefone, ahamagara n'inshuti azibwira ati nyamuneka muntabare, dore ibintu birankomeranye, ibintu ntabwo bimeze neza, habe na mba, habe na gato, dore ibintu umuriro wanyakanye, dore za sose. Abandi bati reka reka natwe ibintu bimeze nabi, dore covid imeze nabi, no kubona igihumbi cyo gushaka icyakura ni ibintu bidashoboka cyane hano muri uyu mujyi wa Kigali, za sose. Uyu musore wayimuguze, wari wayiguze nawe rero nta kindi kintu yakoze, yafashe telefone ya Tecno uyu musore yari afite ariko nayimenetse, ahita afata n'inkweto yari yambaye nziza cyane, nahamya ko yari yayikuye mu iduka, muri zimwe mu nkweto acuruza mu iduka ry'uwakorera ya Air Maxi, urumva, ya White imeze neza cyane, bayimukuriramo mu mujyi rwagati. Aravuga ati nimba ubuze ubwishyu naho njyanye hose ngo ugiye gushaka ubwishyu urabuze, ubw'igikurikiye mpereza iyo telefone yawe, amubera imfura, amuhereza sim card, ubundi inkweto yari yambaye nazo azimukuramo. Abagira neza bamutiza amabodaboda baramubwira bati ngaho igendere n'urwo upfuye si ruto. So ibi rero bisigira isomo urubyiruko rwumva ko rugomba kubaho rwibye, ariko nanone baravuga bati dore covid imeze nabi, nyamuneka nta kundi. Inama nabagira nyamuneka, urabona ibisambo bishikuza bimeze kwiyongera, ibisambo byambura bimaze kwiyongera, birimo kugenda bifata indi ntera. Inama nakugira ni uko wabasha gucunga utuntu twawe, kubera ko abajura bwo muri iyi minsi, my friend, bameze nabi cyane. Muribuka inkuru tumaze iminsi tubagejejeho y'abanyerondo bakubise y'abanyonzi bakubise abanyerondo kubera kubafungira amagare, bati nzarira twisheho kugira ngo twibe, reka tujye mu muhanda. Urumva rero abasore nabo bati kugira ngo tubeho reka duhemuke, icyo bise mpemuke ndamuke, buya ntikwiye mu bantu we
So icyaba cyiza nuko twakabaye dukora amaboko mu mufuka tukagerageza gushaka ibishoboka akaba ari byo dukora bikatubeshaho ibijyanye no gukorakora ukuboko kurekure ntago ari byiza habe namba nizere ko uyu musore John asigiye kigisha abantu benshi bumvaga bafite intekerezo nk'izi kandi John rwose nyamuneka gerageza kuba uwuriwe ugerageze gushaka icyo wakora ufite akazi kakubeshejeho byari byiza ko utakagombye guhemukira mwana mwiganye ni ibintu bibabaje cyane yarakwizera ati reka ngo amayinite urabebye ibyo ntago bikwiye nimba gucuruza byanze ukabona umushahara ukoreye ari muke baguhe majagu ushoke igishango uhinge nakunde. So iyi ni BTN TV ngendi Ndahiro Valence papi wibuke ukandi subscribe wowe utarayikanda ubundi nanagushimire cyane wamaze kuyikanda mutange ibitekerezo utere comment ukoreshe nyamuneka ubundi tubashe kugira ngo ibitekerezo byanyu tubishingireho mu kubategurira ibiganiro byubaka kandi bibasigira inyigisho nyayo. So uwiteka akomeze kuba guhira imirimo y'intoki zanyu mwirinda icyorezo cya COVID-19 mwubahiriza amabwiriza atangwa n'inzego zitandukanye. Ciao.